Oh lololololo, dore ya nshuti yanjye nari narabuze byeri. Mutsingi, Mutsingi, Mucyurabuhoro Mutsingi, wari waragiye inshuti yanjye, dore waragiye uransiga, uransiga nsigara nsiganuza, nkajya nirirwa mbaririza aho wagiye. Mutsingi byeri, Mutsingi, kuki wagiye utambwiye, ukagenda ukajya iw'abandi, ukagenda utavuze, ukicecekera, ukanuma, nkagushakisha nkakubura? Nari narabuze amahwemo kubera kutakubona wowe Mutsingi. Kera ko wari inshuti yanjye, duciringa tuganira mu bihe nk'ibi ngibi bya wikendi, nagukunda gukonja cyane ku zuba, wamaraga irungu n'abatumaga ntekereza byinshi, dore ko gutekereza n'ubundi bitakigezweho. Ubu ngubu ntikigezweho ni ukukunyenyera umuntu akagusomagura, akaguhaga, akigira mu buriri, akirenzaho agashuka, akajya kwirahira byeri. Mutsingi, uri inshuti nziza, rata uri inshuti nziza ituma umuntu yibagirwa ibibazo yari afite, akigumira mu bizunga yimereye nk'utazi aho ari, rimwe na rimwe akumva ari mu kirere nk'utwaye indege ku muvuduko uhambaye, ikindi gihe akumva azenguruka nk'uri kumanuka ku manga y'amazi. Ariko uko biri kose nta ribi ryawe, si njye njyenyine ubivuze, n'abandi bakuririmbye mu ndirimbo, abandi bakuvuze mu bisigo, baragenda baragusakuza, baguciraho imigani biratinda. Ariko uko biri kose byeri byeri uri uwa mbere, uri inshuti nziza byeri byeri, niwe bavuze byeri, inshuti yonyine yo kwizerwa. Mutsingi, reba ukuntu ureba sha, reba ukuntu ureshya ariko, sha urashinguye kabisa, uri igikwerere, nakunganya iki? Nari narakubuze sha, sinari ngihumeka neza neza, none nongeye nakubonye, reka ngusomagure. Mutsingi, niwe muntu udasanzwe. Mutsingi, uzi ko no ku isoko nta muntu ujya uciririkanwa, ntawe ujya ugushidikanyaho, ubwo uteye ni uko wihagazeho bidasanzwe, ibindi bicuruzwa byose barajya ku isoko bagaciririkanwa, bababwira ngo ni aya bakakubwira ngo ni aya, bati n'ahandi ni aya ngaya, ariko wowe uri kwa kundi, umwaka uratangira ukarangira undi ukaza, uhagaze bwuma ushikamye. Genda uri umugabo wihagararaho, uri umugabo wihagararaho kabisa, ishema ryawe urarikwiye, ni wowe utuma abagabo bicara bagaciringa bakaganira, ibyananiranye byose barabyicarira bakagusomagura, bakabiganira, bakabivunagura, bakabishyira ku murongo, bakwita gahuzamiryango, ni wowe utuma imiryango yicara igaciringa ikaganira, abageni bakabatanga n'ibidahari byose bakabitanga, kubera ko bakwicariye wabaryoheye, ugatuma bavuga bakavuga n'akari imurore. Genda byeri uraryoshye, ntakuvugaho byinshi kuko uri umukunzi wanjye, kandi si njye njyenyine, n'abandi barabyemera kandi barabihamya, kuva igihe waziye kugeza na n'ubu baragukundaga, uri mu mararungu, uri mu cyurabuhoro, kandi ibibazo by'abana b'abantu urabicoca, ukabicogoza, ukabica umugongo, bagacika ururondogoro, bagacana inkwi, amakara na gaze barabyibagiwe kubera uburyohe bwawe, ntukituma hari uzigama na kibiri ku mufuka kubera uburyohe bwawe. Genda byeri uraryoha, ariko sinakurenganya, n'ubundi barakubuze kuva na kera, imyaka ibihumbi irashize bakwizihira, bakurata kubera uburyohe n'ubukaka ufite, amashimwe barayakurata kuko urayakwiye. Genda byeri, wabibaza urubyiruko rw'ubu ngubu rutagisinzira rutakubonye, Wowe utuma batekereza nawe utuma bagira amahwemo. Iyo udahari nabo baba bagenda bavuga ibitekerezo byabo. Biba byimutse byagiye ku wundi mubumbe, kugeza igihe bakuboneye si bo barota umugoroba ugeze, dore ko bose aribwo bagusanganira, bakagusanga, bakagusingiza, bakakurata, bakaguhundagazaho amafaranga aryoshye n'abishye y'umukara n'atabonerana, byose sinakubwira. Ni wowe mucyurabuhoro. Ab'ubu baragukunda bakaruhira abo mu gihe cyashize, ndavuga icyacu kuko twe twari tuzi impamvu tugukunda, naho bo baragenda mu kigare bakagusomagura, bakagusomasoma, ubundi bakarya furi, igifuri kikabarenga, bagakora ibidakorwa, bagakora amarorerwa, yewe sinakubwira. Bukazacya mu gitondo bari kwibaza icyabaye bakagiheba, ariko nta kundi nyine niko wabaye, twakugira dute se? Abenshi bizabasaba ubwenge, umutima na roho byo kubanza kugusobanukirwa kugira ngo bazamenye impamvu umeze gutya kandi ariko wahoze, ntujya uhinduka byeri. Byeri we, twe abakera turacyibaza impamvu, ariko na n'ubu ntitwari twamenya impamvu, ariko turacyasobanuza. Ariko uretse na byinshi, uretse ko dusaba kuba dufite umufuka ubyimbye, bisigaye bituma ab'ubu birirwa bakora amarorerwa n'ibidakorwa kugira ngo babone amikoro, bazaze bagusanganira, bakwiyegereze, babibagize ibibazo n'ibitekerezo bagira mu bwana bwabo kandi nta nshingano bagira. Niyo mpamvu uri akaga, ariko ntubura uko ubagenza, n'ubundi uraborohereza ukabajyana igifuri, nubwo atari wowe wenyine. Biyahuza byinshi bikabajyana ahayi, bikabibagiza iwabo, bikabibagiza n'abo bari bo, ejo bakazisanga babaye ibindi bindi, si njye wahera. Ni wowe byeri, ni wowe mutsingi, genda mutsingi.